Hello, iyi ni The Focus. Filime yacu uyu munsi turayitangirira ku kigo cy'amashuri cyitwa Sunjin High School. Abana bagaragara bari gukina umupira w'amaguru mu gihe abandi baba bari kwiga mu ishuri. Ikirere cy'ahantu kiba cyuzuyemo ibibaro, abahatuye bataza aho byaturutse. Nyuma y'amasomo, abanyeshuri babiri aribo Kim Chiyol na Kim Dok Jung baba barimo baraganira kuri ibyo bibaro biri mu kirere abantu bataza aho byaturutse. Abatuye aha baba bibwira ko ibibaro ari ibya aliens. Dore ko biba bihamaze hafi umwaka wose. Abashakashatsi benshi baba barashatse kumenya iby'ibi bibaro ariko bakaza kuvumbura ko nta ngaruka bifite ku bantu. Nubwo abantu batazi aho ibi bibaro biba byaraturutse bishimira ku kuba nta ngaruka biri bubagireho. Aba banyeshuri ubwo bakomeza begera imbere, umwe muri bo agerageza kuvugisha undi mugenzi we uba witwa Ying Hun ariko akamwirengagiza ahubwo akinjira muri bisi agana gutaha. Mu nzira yo gutaha bari kugenda yirebera akavideo kuri YouTube kavuga kuri ibi bibaro biba biri mu kirere. Amashusho ahita atwereka igisirikare cy'ahantu barimo baritegereza kimwe muri ibyo bibaro biba byahanutse bikikubita hasi. Aha ngaha tuhita twerekwa umusirikare uba witwa Lee aba ari muri aba basirikare boherejwe aha ngaha. Komando wabo ahita ahagera akabategeka kurasa kuri iki kibaro. Bararasagura ariko iki kibaro ntikigira icyo kiba. Komando wabo ahita abategeka ahubwo gukoresha imbunda ya RPG kugira ngo bakirase. Bakibikora aha haraturika cyane ndetse hakagaragara ibintu bisa move bigisohokamo. Amashusho nanone ahita atwereka kuri cya kigo cy'amashuri aho abana baba bamaze ibyumweru bine baruhuka bagarutse ku ishuri. Umwarimu wabo uba witwa Park Eun-young ahita atangira kubaha birote zabo ariko yaba ataratangira kwigisha bagahita bamuhamagara. Tica w'aba banyeshuri agaruka mu ishuri asa nk'aho atameze neza agahita batangariza ko ubungubu nta mwana uzongera kujya muri kaminuza. Abana babaswa bibasa nk'aho bibashimishije mu gihe aba bahanga bo babasa nk'aho bafite impungenge. Haca akanya gato abanyeshuri bagatangira guteza akavuyo muri iri shuri. Bakiri muri ibi ariko mwarimu wabo ahita acana televiziyo aho minisitiri w'ingabo aba arimo aratanga ijambo kuri televiziyo. Ahita avuga ko ubungubu hashyizweho itegeko rishyashya aho bagiye kuzajya bafata abana b'abasirikare guhera ku bari mu wa gatatu secondaire. Ibingibi bitungura abantu benshi ariko minisitiri akabizeza ko nta gikuba cyacitse ndetse ko abana bazitabira iyi programme bazajya bahabwa amanota azabafasha kwinjira muri kaminuza. Nyuma y'ijambo rya minisitiri, umwarimu w'abanyeshuri ahita ababwira ko abazitabira iyi programme aribo bazahabwa amanota azabafasha kwinjira muri kaminuza. Classe ihita irangira ndetse abasirikare bakagaragara bashinga ibirindiro hafi y'ishuri. Igitondo gikurikiyeho abanyeshuri baza ku ishuri bisanzwe. Aba banyeshuri ku munsi baba bitwaje ku ishuri ibintu bumva batabaho badafite. Umwarimu w'aba banyeshuri ahita abereka Suriye Tonari ugiye kuzajya abigisha amasomo ya gisirikare. Aba banyeshuri babwirwa ko amasomo ya gisirikare azajya akorwa nimugoroba barangije classe zisanzwe ariko kuva uwo munsi batazongera kwemererwa gusohoka ikigo. Umunyeshuri umwe witwa Yu Jiong ubusanzwe ayobora iyo classe ahita agirwa umuyobozi w'abo banyeshuri mu gihe Chiyol aba agomba kuzaba uwandika ibintu byose bizabera muri iyo myitozo ya gisirikare. Umunyeshuri utazubahiriza aya mabwiriza azajya akurwaho amanota ndetse ashyirweho n'ibindi bihano. Nyuma y'ibi abanyeshuri bahita berekeza gutangira imyitozo yabo ndetse bagaragara bahabwa imbunda. Benshi muri aba banyeshuri bagaragara ko batari seri aho baba bakomeza bakinisha izo mbunda bahawe. Abanyeshuri bose bari gukinisha izo mbunda Lietonari ahita abategeka kwirukanka nk'igihano. Bamwe mu banyeshuri b'abakobwa ariko bagaragara ko bikundiye uyu musirikare Lietonari. Uyu munsi urarangira abanyeshuri bagasubira muri dor ariko bakagaragara ko bananiwe cyane. Bamwe muri bo batangira gufata amashusho yo kohereza ababyeyi babo. Uwo mugoroba umuhungu umwe witwa Irha yereka bagenzi biwe video igaragaza igisirikare cyabo kirimo kirarasa inyamaswa. Umwe muri aba banyeshuri ahita bamubwira ko bishoboka kuba hari virusi yateye mu mujyi kuko aribyo byasobanura ibiri muri iyo video. Cyangwa ko hashobora kuba hagiye kuba intambara. Mu gihe baba bari kuganira kuri ibi, aba bana bagaragara bari kurwana. Umwe muri aba banyeshuri agerageza gusohoka ariko agahura na Lietonari ahita amubaza aho ari kujya. Abakuruwe n'urusaku rw'aba banyeshuri ahita atungurwa no kuba umwe muri bo aba yazanye telefone ndetse akahita yimwaka. Umunyeshuri wazanye telefone mu myitozo ntago ajya yishimira kuba mugenzi we amureze ndetse akagaragara ashaka kumukubita. Mugenzi wabo Chiyol ahita asohoka akaza kubakiza. Mu gihe ariko baba bakiri muri ibyo bari kurwana, ikibaro kinini kita kikubita aho ngaho hasi, aba banyeshuri bakitura hasi bose. Aba banyeshuri nk'aho bagiye kuvuga ibibaye ahubwo bakomeza kwirwanira. Umwe muri aba banyeshuri asunika mugenzi wiwe kuri cya kibaro. Cya kibaro kita kivamo igikoko gitangaje kimeze nka octopus yo mu mazi kikahita gifata wa munyeshuri umaze kukigwaho kikamumira
kikata cyongera kikabikibaro bisanzwe. Umwe muri abanyeshuri agerageza gutabara uyu nguyu ariko Lietonari akagira akahita mubuza. Umwarimu w'abanyeshuri abwirwa amakuru yuko umwe muri bo amaze gupfa akagaragara ari kurira. Atangira gusaba iki gisirikare ko barekura abandi banyeshuri basigaye bakigira mu rugo bose. Lietonari amubwira ko ibingibi bidashoboka kuko yabwiye gukoresha imbaraga za gisirikare kugira ngo bashyire mu bikorwa itegeko ry'igihugu. Abanyeshuri babiri kandi babanye mugenzi wabo apfa bategekwa kubeshya bagenzi babo ko mugenzi wabo yababaye ubungu akaba yoherejwe mu rugo kuruhuka. Aba banyeshuri ariko batangira gukeka ko leta yabo hari ikintu iri kubahisha. Mu yandi mashusho bahita batwereka Lietonari uri kwibuka ibyabaye umunsi barashe kimwe muri bya bibaro. Wa munsi barasa icyo kibaro kiraturika agasohokamo ibintu batazi byica benshi mu basirikare baba bari kumwe na Lietonari. Umunsi ukurikiyeho aba banyeshuri bose baba bafite ubwoba bw'ikintu cyaraye kiguye mu kigo ariko bakagerageza kubyirengagiza. Irha na Chiyor baba babonye mugenzi wabo apfa nabo bakomeza kwicecekera. Igisirikare cyo giteye ubwoba n'ibiri kubera ahangaha, Commander Park Ir ahita ategeka ko imyitozo y'aba banyeshuri ikomezwa cyane ku buryo bigishwa gukoresha imbunda ndetse no kwirwanaho. Abanyeshuri nabo babona ko ibi ngibi bikenewe ndetse bagatangira kwitabira imyitozo yabo aho biga ibintu bitandukanye birimo guca munsi y'imigozi, kurashisha imbunda ndetse n'ibindi. Haba harimo umukobwa umwe witwa Dinala ubugaragara ko azi gukoresha imbunda yiwe neza cyane. Uko iminsi ikomeza gutambuka, abanyeshuri bakomeza imyitozo ya gisirikare itandukanye aho biga ndetse no gutabarana. Abanyeshuri ariko bakomeza gufata amashusho bohereza ababyeyi babo bereka uburyo bimeze. Bamwe muri aba banyeshuri baba batangiye kumenyera ubuzima bw'ahangaha ndetse barimo bariteteranira nk'ibisanzwe. Mu yandi mashusho Lietonari aba arimo aritegereza cya kigoro cyagwiriye ishuri, baba bagitwikiriye ndetse bari kugikonjesha. Igitondo gikurikiyeho abanyeshuri bakurwa ku ishuri noneho bakajyanwa mu mujyi kwiga kurasa bya nyabyo bakoresha amasasu ya nyayo. Mu kugera mu mujyi batungurwa cyane no kuba nta muntu nta nyoni iwurimo. Abanyeshuri batangira kwiga kurashisha imbunda ndetse n'ubwo bamwe muri bo bibakanga, haba harimo abagaragara ko batangiye kumenya kuzirasisha neza. Mu gihe bari gusubira ku ishuri ariko Lietonari yumva ikintu gikomye aho mu mujyi, akabategeka bose kuguma aho bari. Hagati ariko abanyeshuri babiri banga kumviriza amabwiriza ahubwo bakigira muri supermarket iri hafi aho ngaho kurya ibirimo. Mwarimu wabo ahita abona ko ababiri mu banyeshuri be babuze akabibwira abasirikare ngo babashake. Undi munyeshuri witwa Cook Young Su ahita abwira mwarimu wiwe abo banyeshuri babiri bashobora kuba bigiriye muri iyo supermarket kwirira. Mwarimu wabo ahita ajya gushaka aba banyeshuri babiri ari kumwe n'undi munyeshuri mukuru ubwo yitwa Kim Yong Jung. Ku rundi ruhande Lietonari na mugenzi wiwe babona icyobo kinini kiba cyacukuwe gitewe no kuba haguye kimwe muri ibyo bibaro. Haba huzuye amaraso ndetse bakabona imbunda, umunyeshuri yashaka kuyikurura agasanga iyo mbunda iriho akaboko. Ibi ngibi bimutera gusakuza cyane. Abanyeshuri bose baba bari aho ngaho bahita bikanga cyane nyuma yo kumva urwo rusaku. Mugenzi wabo mu kureba imbere yiwe atungurwa no kubona imirambo y'abandi banyeshuri benshi babiga ku bindi bigo ndetse akabona inyamaswa zidasobanutse zabonye bwa mbere. N'ubwoba bwinshi uyu mwana atangira kurasa. Mwarimu wabo nawe atoragura imbunda akatangira kurasa ibyo binyamaswa ariko bikarangira uyu mwarimu yishwe na kimwe muri byo. Undi musirikare nawe ugerageza gutabara abana yitambika ku ruhande ashaka kubirasa nawe yumuca umutwe. Aba bana batangira kunyanyagira biruka barwanira ubuzima bwabo. Barakomeza bakiruka cyane ndetse abasirikare nabo bakaba bavuga ati mukomeze mwiruke nimuhagarare. Bamwe ariko muri aba banyeshuri baba bahuye n'ibibazo nyuma yo kubona umwarimu wabo apfa. Umwe muri aba banyeshuri witwa Hana yikingira mu modoka bagenzi be bagashaka kumukuramo ariko akigira nkaho atari kubumva. Aba banyeshuri benshi bahurira mu nyubako imwe bari kumwe n'umusirikare umwe uri kubarinda, barimo baribaza aho bagenzi babo bari. Hagati ariko aba banyeshuri babiri baba bigiriye ku ruhande bo bibere muri supermarket barakomeza bakirira batazi ibiri kubera hanze. Mu gihe ariko benda guhaguruka babona kimwe muri bya bibaro kaba kagaragara nk'aho ko kakiri gato. Ibi ariko ntibibahira kuko nyuma yo kugakinisha nubwo kaba kagaragara ko ari gato gatangira kubataka gashaka kubica. Mu ntambara ikomeye yabo n'aka kanyamaswa birangira bagakingiranye muri frigo bakongeza ubukonje kakagaragara nk'aho gapfuye. Hanze ariko abandi banyeshuri barimo barwana n'ubuzima bwabo bakomeza barasa beshaka kwitabara. Bamwe mu basagutse baza guhurira hamwe ariko bakagaragara ko bashenguwe n'ibimaze kuba. Aba basirikare bahita babona ko ibyo gukomeza guhisha abanyeshuri atari ngombwa ndetse bagahurira hamwe bakababwira ko imyitozo bamaze iminsi bakora yabateguriraga uyu munsi wo kwirwanaho n'ibi binyamaswa biba byaturutse ahantu hatazwi.
ababwira ko we yagerageje kurwanya ibyo gukoresha abana mu ntambara ariko ntibikunde. Abanyeshuri basubira ku ishuri aho bagaragara ko bafite ubwoba bw'ibimaze kuba. Abenshi muri bo batangiye kwivumbura ndetse barimo barazingutwa bashaka gusubira mu rugo. Mu gihe bari muri ibyo ariko Yetonari ahita agira akababuza akavuga ati murekere vuba. Ahubwo bagahitamo gutora kuhaguma cyangwa kwita. Benshi muri bo bahitamo gutaha ukuyemo umunyeshuri umwe ubusa nkaho ashaka kuhaguma. Abanyeshuri bakuru ibi ntabwo babyishimira ahubwo bagatangira kumubaza impamvu adashaka gutaha. Baramukubita. Abanyeshuri babiri bakuru bayoboye abangaba bahitamo kujya kubwira Yetonari ko bahisemo kwitahira. Batungurwa no kuba Yetonari ababwira ko mu rugo ho gusubira ntahahari. Ababwira ko bafite amahirwe abiri kuguma aho ngaho cyangwa gutaha. Ariko uko bishoboka kuba ababyeyi babo barahunze cyangwa se barapfuye. Abanyeshuri mukumva ibi ngibi bararakara cyane ndetse bagahita batangira gukora imyitozo noneho yisumbuye kurusha iyo bari bari gukora. Abanyeshuri bakomeza imyitozo cyane ijoro ryose barimo baritoza bikomeye ariko igisirikare gikomeza kibabwira ko barimo barakora ibishoboka byose ngo barwane n'ibi binyamaswa. Ku rundi ruhande ariko Yetonari abarimo aritegereza cya kibaru cyaguye mu kigo barimo baranagerageza gukora imbunda za rwana n'izi aliens. Baza kuvumbura ko imbunda ikoze mu isasu rya uranium ari ishobora kwica izi nyamaswa. Ntabwo baba bafite ariko amasasu ahagije akora ibi ngibi cyane ko n'abasirikare baba batangiye kuba bake ariyo mpamvu bari kwifashisha abanyeshuri. Ku rundi ruhande b'abanyeshuri baba bari gukora inama bari gutekereza uburyo bagera mu rugo ngo barebe uburyo ababyeyi babo bameze. Bahitamo kohereza bamwe mu banyeshuri batuye hafi y'ikigo. Nyuma ariko bagerageza gucika nubwo barimo baragerageza gucika bafatwa n'igisirikare bakababaza aho bagiye bashaka gucika bagahita babafata. Abanyeshuri bahita bahabwa igihano na Yetonari ubabwira ko ubungubu ari abasirikare ahubwo batakiri abanyeshuri ndetse ko badakwiriye gukwepa urugamba. Nyuma yo kurya aba banyeshuri batangira guteza imyigaragambyo. Mu guhagarika imyigaragambyo Yetonari arasa mu kirere kugira ngo abahagarike tabibutse ko nyuma y'ibi ngibi bazahabwa amanota azabafasha kugera muri kaminuza. Benshi muri aba banyeshuri ariko ibi ngibi ntabwo baba bakibyitayeho kuba bashaka kubaho. Aba banyeshuri bakomeza imyigaragambyo badashaka kumva ibyo bari kubwirwa. Nyuma ariko bakiri muri ibi ngibi kimwe muri bya bibero kitakikubita aho ngaho abanyeshuri bagahita batangira kunyanyagira birukanka. Yetonari abari kubabwira ngo basubire mu mashuri. Icyo kibaro hasohokamo utunyamaswa duto cyane tw'utu alien tugatangira kwataka abo banyeshuri ndetse n'abasirikare ariko nabo bagagerageza kwirwanaho barasa. Ubwoba bari bwinshi dore ko bamwe mu basirikare batangira gukwepa barimo barajya mu modoka bashaka gusiga bagenzi babo. Imyivumbagatanyo abari myinshi cyane abanyeshuri barimo bararwana ku buzima bwabo n'abasirikare bakomeza barasa ibi binyamaswa. Umwe muri aba banyeshuri ari we Nala w'umukobwa ubuzi kurasa cyane akomeza yica utu tunyamaswa ndetse agatabara bagenzi biwe benshi cyane. Abanyeshuri bahurira muri klasse bose bagatangira kwambara bitegura urugamba. Abangaba bagera kuri floor yo hasi bagakomeza barasa bakwepa izo alien mu gihe mugenzi wabo aba ari kuri roof akomeza nawe azirasa. Yetonari abategeka kwinjira mu modoka ya gisirikare ibiri imbere yabo ariko bamwe muri bo ntibabasha kuhagera. Filime yacu nahangaha irangirira. Ku zindi filime nk'izi kanda like, subscribe na share ku nshuti zawe. Tuzahura ubutaha. Ciao ciao.